Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twige Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somo menye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza ndabasuhuje. Mbahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radio. Muri kumwe n'umwarimu wanyu Soni. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza mbaha kugira ngo mubashe kwiga neza. Muriteguye? Muri abanyeshuri beza. Reka dutangire. Banyeshuri, isomo ry'uyu munsi riraza kwibanda ku gusoma umugani muremure. Ese ubundi muzi umugani muremure cyari cyo? Ngaho nimubanze mukurikire mbasomere interuro ebyiri ziza kudufasha gusobanukirwa neza ubwoko bw'umwandiko wacu. Umusaza Migambi yakinaga igisoro n'urukwavu. Minani yigishijwe gukina umupira n'ingwe. Reka nongere nzisubiremo. Umusaza Migambi yakinaga igisoro n'urukwavu. Minani yigishijwe gukina umupira n'ingwe. Nizere ko mwankurikiye igihe nasomaga. Niba iki mwumvise bitangaje muri izo nteruro nabasomeye, ngaho bibwira umuntu wundi muri kumwe. Murakoze cyane. Izi nteruro zombi zivuga ibintu bidashobora kubaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kuko mu buzima busanzwe umuntu ntashobora gukina n'inyamaswa. Izi nteruro rero zakuwe mu mwandiko witwa umugani muremure. Ngaho subiranamo nanjye. Umugani muremure. Umugani muremure rero ni ubwoko bw'inkuru ivuga ibintu bidashobora kubaho mu buzima busanzwe. Umugani muremure ushobora gutangizwa n'amagambo nka kera habayeho cyangwa habayeho. Ugasozwa rimwe na rimwe n'amagambo nka sije wahera. Twige Ikinyarwanda. Babyeyi, nk'uko maze kubivuga, isomo ry'uyu munsi riribanda ku gakuru umunyeshuri yisomera. Uyu munsi abanyeshuri baraza gukora umwitozo wo gusoma gakuru kari mu bitabo byabo. Niba umwana adafite igitabo cy'Ikinyarwanda mu rugo, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa rebu rwitwa e-learning.reb.rwa. Muraza rero kurambura ku rupapuro rwa 245 tujyane. Niba kandi utabasha kubona igitabo, ntugire ikibazo. Urakomeza gufasha umwana wawe gukurikira isomo. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Amezi yacu mu Kinyarwanda yose uko ari 12, mutega amatwi nyababwire biyumvira ukuntu ari meza. Mutarama Gashyantare werurwe Mata, gicura zikamena Nyakanga, uyu munsi turasoma umugani muremure witwa Inzu z'utugurube dutatu. Ku bafite ibitabo byanyu by'Ikinyarwanda, murambure ku rupapuro rwa 245 kugira ngo tuze kujyana. Ku badafite ibitabo namwe, muze gukurikira neza uko nsoma kugira ngo bize kubafasha gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Mwese mwarambuye ku rupapuro rwa 245 nk'uko nababwiye.
Uyu munsi turasoma umugani muremure witwa Inzu z'utugurube dutatu. Dusubiremo twese. Inzu z'utugurube dutatu. Ni byiza cyane. Ngaho mwese nimurebe iyo shusho iri munsi y'umutwe w'umugani wacu Inzu z'utugurube dutatu. Murahabona iki? Reka mfashe abadafite ibitabo gusobanukirwa ibiri kuri iyo shusho. Nge ndahabona inyamaswa irimo yurira inzu y'amatafari harimo ingurube, n'indi nzu y'ibyatsi yaguye. Siko se namwe abafite ibitabo mwabibonye? None se, mugendeye ku mutwe w'umugani wacu Inzu z'utugurube dutatu, n'iyo shusho tumaze kuvuga iri mu mugani, muratekereza ko umugani wacu uza kuvuga kuki? Ngaho ubwira umuntu muri kumwe. Icyo utekereza umugani wacu uza kuvugaho cyangwa ubivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Ni byiza cyane. Nimuze rero kwibagirwa ibyo mwatekereje kuko turaza kureba niba koko kuko mwabitekereje ariko bimeze mu mugani wacu nyuma yo gusoma. Reka rero mbanze mbahakanya k'iminota itatu. Mubanze musoma umugani wacu. Mugerageze kusoma neza mu ijwi rituje. Hanyuma nange ndaza gukurikiraho murangije. Uko musoma, mugende munyuza urutoki munsi ya buri jambo muri gusoma. Kugira ngo bibafashe gusoma neza. Ngaho nimutangire. Mwibuke kandi ko umugani wacu uri ku rupapuro rwa 245. Kiraho nsoma. Mu gihe nza kuba nsoma hari ibyo nza kwitaho. Ndajya nsoma buri jambo neza uko ryanditse
ndajya nkurikiranya neza amagambo agize interuro kugira ngo yumvikane neza, ndajya nsoma nihuta kandi nduhuka ahantu hose nza guhura n'akabago. Ngaho nimukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muze gusoma neza nk'uko nabikoze. Biraza no kubafasha gusobanukirwa uko amwe mu magambo yagendaga bagora somwa igihe mwasomaga. Inzu z'utugurube dutatu. Habayeho utugurube dutatu twiberaga mu ishyamba maze tugakundana cyane. Nyina yadutozaga kwitabira imirimo no kurwanya ubunebwe, agatoka kaba kanyamurava. Umunsi umwe twaricaye, kamwe kati mureke twubake inzu tuzituremo. Aka kanebwe kati icyo gitekerezo ni cyiza, ahubwo ejo tuzarare tuzujuje. Kubera ubunebwe kagiraga bwarakeye kubaka inzu y'ibyatsi. Akandi karagaseka ngo kubatse inzu yoroshye maze ko kubaka ibiti. Karumuna katwe ko kagiraga umurava maze kubaka inzu ikomeye y'amatafari. Ntibyatinze ikirura kiradutera gihera ku kagurube kubatse inzu y'ibyatsi. Cyarakomanze kanga kugikingurira gihita gihuha kakazu karatumuka. Kahise gahungira kuri kagenzi kako kubatse inzu y'ibiti gatabaza cyane. Ikirura cyaragakurikiye gifite amerwe gisunika n'imbaraga ya nzu y'ibitirago. Twararusimbutse duhungira kwa karumuna katwo kubatse inzu y'amatafari. Ikirura kihageze nicyabasha kuyisenya kiramwara kiragenda. Utwo tugurube twashimiye karumuna katwo kadukirije amagara. Twiyemeza kureka ubunebwe maze natwo twiyubakira inzu zikomeye. Twige Ikinyarwanda. Abanyeshuri, nizere ko buri wese yakurikiye uko nasomye. Reka nongere nsubiremo inshuro ya kabiri. Ku bafite ibitabo nimureke tugendere hamwe dusoma. Abadafite ibitabo namwe mukomeze munkurikire uko nsoma kugira ngo namwe muzajye musoma neza mu gihe mufite ibyo musoma. Inzu z'utugurube dutatu. Habayeho utugurube dutatu twiberaga mu ishyamba maze tugakundana cyane. Nyina yadutozaga kwitabira imirimo no kurwanya ubunebwe, agatoka kaba kanyamurava. Umunsi umwe twaricaye, kamwe kati mureke twubake inzu tuzituremo. Aka kanebwe kati icyo gitekerezo ni cyiza, ahubwo ejo tuzarare tuzujuje. Kubera ubunebwe kagiraga bwarakeye kubaka inzu y'ibyatsi. Akandi karagaseka ngo kubatse inzu yoroshye maze ko kubaka ibiti. Karumuna katwe ko kagiraga umurava maze kubaka inzu ikomeye y'amatafari. Ntibyatinze ikirura kiradutera gihera ku kagurube kubatse inzu y'ibyatsi. Cyarakomanze kanga kugikingurira gihita gihuha kakazu karatumuka. Kahise gahungira kuri kagenzi kako kubatse inzu y'ibiti gatabaza cyane. Ikirura cyaragakurikiye gifite amerwe gisunika n'imbaraga ya nzu y'ibitirago. Twararusimbutse duhungira kwa karumuna katwo kubatse inzu y'amatafari. Ikirura kihageze nicyabasha kuyisenya kiramwara kiragenda. Utwo tugurube twashimiye karumuna katwo kadukirije amagara. Twiyemeza kureka ubunebwe maze natwo twiyubakira inzu zikomeye. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Abanyeshuri, muri uyu mugani cyangwa inkuru tumaze gusoma, harimo amagambo nshaka ko dusobanura kugira ngo bize kudufasha twese kurushaho kumva umwandiko wacu. Ijambo duhereyeho ni karatumuka. Reka nsubiremo. Karatumuka. Dusubiremo twese. Karatumuka. None se bana, muzi icyo karatumuka bisobanura? Karatumuka bisobanura karaguruka. Reka noneho nkoreshe ijambo karatumuka mu nteruro. Bacinya akadiho akavumbi karatumuka. Abanyeshuri, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo karatumuka. Ngaho nimuyikore. Mwibwire umuntu mukuru muri kumwe.
Murakoze cyane. Nimukurikire twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni umurava. Reka nsubiremo. Umurava. Dusubiremo twese. Umurava. None se abanyeshuri muzi icyo umurava bisobanura? Umurava bisobanura gukunda gukora. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo umurava. Umunyeshuri ugira umurava wo kwiga atsinda neza amasomo. Abanyeshuri, mushobora gukora indi interuro irimo ijambo umurava. Ngaho nimuyikore. Muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Ngaho nimufata akanya k'iminota itatu, musome inkuru yose mu ijwi ryumvikana inshuro ebyiri kugira ngo bize kubafasha gusubiza neza ibibazo ku nkuru. Ngaho nimutangire. Yamaze gusoma inkuru ku nshuro ya mbere. Ngaho nimwongere musoma inkuru ku nshuro ya kabiri, hanyuma mu kanya turasubiza ibibazo ku nkuru. Numa karite ku nkombe z'iki yaga gatera amagi, amagi ata n'umucya hari haci y'igihe karaturaga hava mutwana. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni, hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri, rimwe, gatatu, kane, akadirishya, hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye harimo na TVT.
Abanyeshuri, umugani cyangwa inkuru twasomye yabashimishije? Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje umwandiko uza kuvugaho mbere y'uko dutangira gusoma? None se, ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu mwandiko? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu mwandiko twasomye, dusubize ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo, utugurube twavuzwe twabaga hehe? Reka nsubiremo. Utugurube twavuzwe twabaga hehe? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe igisubizo cyawe, cyangwa niba uri wenyine nabwo wavuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Ndizera ko mwese mwabikoze neza. Utugurube twabaga mu ishyamba. Nimutega amatwi mbabaze ikibazo cya kabiri. Ushingiye kuri uyu mwandiko, ni izihe ngaruka z'ubunebwe? Reka nsubiremo. Ushingiye kuri uyu mwandiko, ni izihe ngaruka z'ubunebwe? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze. Nizere ko mwabikoze neza. Ubunebwe butuma umuntu akora ikintu ntikirambe, ntigikomere. Mutega amatwi mbabaze ikibazo cya gatatu. Ubonye mugenzi wawe agaragaza ubunebwe mu kwiga, wabigenza ute? Reka nyisubiremo. Ubonye mugenzi wawe agaragaza ubunebwe mu kwiga, wabigenza ute? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Nizere ko buri wese yasubije iki kibazo neza. Igisubizo ni iki? Namugira inama yo kwisubiraho akagira umurava, akiteza imbere. Abanyeshuri, ni irihe somo twakuye muri iyi nkuru twize? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Mu nkuru cyangwa umugani twize, twabonye ko kugira ubunebwe atari byiza, kuko bituma dukora ibintu bitaramba, ahubwo tugomba kurangwa n'umurava mu byo dukora. Abanyeshuri, byanshimishije cyane uyu munsi gusomera hamwe namwe inkuru Inzu z'utugurube dutatu. Mwabyishimiye namwe? Dutega amatwi umukoro. Uyu mwandiko mukomeze mu somo bwanyu cyangwa mu somera abo mubana mu rugo. Mukomeze kandi mukore imyitozo iri ku rupapuro rwa 246, igikorwa cya gatatu B na D. Niba udafite igitabo cy'Ikinyarwanda, wabwira abo mubana inkuru twasomye uyu munsi. Wasoma kandi ibindi bitabo by'Ikinyarwanda biri aho mu rugo iwanyu. Mu gihe muza gukora umwitozo wo gusoma, mugerageze gusoma amagambo n'interuro neza. Mugerageze kandi kwihuta no kuruhuka hari akabago. Ababyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Nimumfashe kandi dushimire UNICEF batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Barakoze cyane. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radiyo. Mwakoze cyane kwigana natwe. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USID Somo Menye.
Twige Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twige Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.